Ikibazo nk'iki gikunda kugaragara ku baturage basanganwe ubutaka bwagenewe guturwaho mu byiciro by'imyubakire bitandukanye, by'umwihariko abawufite mu mujyi wa Kigali basura bitandukanye n'abo mu bindi bice by'igihugu. Iki cyarushijeho kuba ikibazo ubwo igishushanyo mbonera cy'imiturire mu mujyi wa Kigali Master Plan cyatangiye kunganirwa n'igishushanyo mbonezamiturire cya buri karere Physical Plan. Ngaho iki gishushanyo kinyujije umuhanda, nyir'ubutaka nta bikorwa birambye aba yemereye kubukoreraho, nyamara asaba gukomeza gusorera ubutaka bwose uko bwakabaye. Iki kibazo cyagejejwe ku mukuru w'igihugu. Imwe muri izo mbogamizi ni uko hari imihanda myiza yateguwe minini ariko ica mu bibanza by'abaturage kandi nta nyishyu ihari. Ariko iki kibazo ni uko iyo inyuzemo iteganijwe, umuturage arakomeza agasorera hahandi umuhanda unyura kandi atemerewe kuhabyaza umusaruro. Nta kindi gikorwa wahashyira ariko urakomeza ugasora. Ni imbogamizi rero ku buryo mwadufasha kugira ngo byibura uwo musoro uhagarara asorera hasigaranye, ariko akomeze uwo muhanda ukomeze utegurwe nk'uko wateganijwe. Si ubwa mbere umukuru w'igihugu yumvise iki kibazo, we yibaza impamvu kidakemurwa vuba, yasabye abo bireba kugikurikirana vuba na bwangu. Ariko ibya mbere bibiri byo mbyumvise igihe kinini cyane, ahubwo nawe minisita wa infrastructure musoni, ikibazo ni iki kidakemuka kitakiva mu nzira? Minisitiri w'ibikorwa remezo avuga ko ba nyir'ubutaka baba bagomba kubukoreraho imirimo yoroshye nk'ubuhinzi bw'ibidatinda ku butaka, nyamara ibi bikibazwaho mu gihe buba ari ubutaka bwagenewe guturwaho. Dore icyasezeranyijwe umukuru w'igihugu kuri iki kibazo. Cy'ubutaka buri muri wabyumvise, ari ubutaka buri muri road reserve. Ndavuga ibibazo wabyumvise neza bavuga? Yes sir, wabyumvise. Kumvikanye na Ministry ya Natural Resources ifite rani mu nshingano zayo ko mu guha umuntu icyangombwa ari cyo ashingira abasorera, noneho hagaragaramo ubutaka buri muri road reserve kugira ngo iyo pati bo kuyisorera. So ubu rero muri birasaba mu kwandikuza neza ubutaka bw'abantu baturiye muri izo road reserves kugira ngo babavaniremo iyo component mu misoro. Turakorana na ministre yarandize byihute kugira ngo iyo issue mu gihe cy'umwaka umwe umusoro w'undi mwaka ntabwo bakwiye kuba babiri. Bikwiye kwihutishwa bikava mu nzira bimaze igihe kinini iyo bantu babivuga. Ikibazo ntikigaragara ku butaka bwo mu mujyi wa Kigali gusa. Minisiteri y'ibikorwa remezo igaragaza ko iki kibazo kiri mu gihugu hose kandi kugikemura bikaba bitoroshye mu gihe bisaba leta kayabo k'amafaranga idafite. Igihe cyose byabisabye ko abo imihanda yamaze kunyurira mu bibanza baba basabira icyarimwe guhabwa ingurane z'ubutaka bwabo. Jérôme Munyentwari, Loyo TV.